Yes, yes, nabasuhuje cyane mu byubahiro byanyu, iyi ni Digital Wealth Rwanda. Ndizere ko mumeze neza mwese aho muherereye, natwe kuri Digital Wealth Rwanda tumeze neza, ibyo ni izina rya cano. Rero ubushize nari nasobanuye yuko kubera yuko uyu mwaka ugiye kuza cyangwa se tugiye kwinjiramo hari crypto bururani izo cyangwa se izamuka rya crypto mu buryo budasanzwe rizabaho, niyo mpamvu dufite focus ihariye kuri crypto by'umwihariko. Ibyo nagiye mbisubiramo kenshi. Mbere yuko nkomeza, ndashimira cyane abantu bari mu ntara hirya no hino bakanda kuri like na subscribe, bagakora na share, n'abandi batarabikora mu bikore kugira ngo ino channel abantu benshi bataza aya makuru bashobore kujya bayamenya, kubera yuko ahantu umuntu ashobora gutangiza amafaranga makeya akagenda azamuka kandi bikemera. Digital Wealth Rwanda ni ukurikira ukareba n'ahabanje urasanga turi consistent cyane, turi consistent kuko topic tuvugaho cyangwa se ibyo tubwiraho abantu ntabwo ari ibintu abantu basanzwe bamenyereye cyangwa se binasetsa n'iki, ariko uwo muhate uko kwihangana tugakomeza tukagira icyo tubivugaho uko amezi agenda yigira imbere, urumva ko bisaba umuhate utoroshye. So rero mujye mudutera ingabo mu bitugu kugira ngo amakuru meza tubaha rwose tujye dushobora kuyabaha kandi kugira. So abakunzi ba crypto rero uko tugenda twigira imbere imyaka yigira imbere barimo baragenda biyongera baba benshi, ibyo bintu bikaba ari byiza kandi ntekereza yuko aho tugana n'abadukomokaho bazagenda babitubaza ngo ibi bintu ko byaje mu gihe cyanyu mwego ko byasaga nk'aho ari bishyashya, kuki mwabigenje mute, kuki mutaye byaje umusaruro kugira ngo natwe iyi si mwatuzanyeho ishobore kutworohera kuyibaho kubona ko birimo inyungu nyinshi. Ntibizagutangaze abana ibibazo nk'ibyo bazabibaza, abana ibibazo nk'ibyo bazabibaza. Ubwo koko wari uzi ko ripo ibaho XRP? Wari uzi ko crypto yitwa Sui ibaho? Wari uzi ko Link ibaho, Cardano? Wari ubizi? None ntiwaguraho na nkeya, ntiwadufasha kugira ngo natwe imbere hazatworohere? Ibibazo nk'ibyo mu gihe kiri imbere bizaza. Ubu ngubu wenda umuntu ashobora guhita abatabyumva neza ngo abyakire muri we, ariko bizaza. Kandi twizera ko ino cano, kuko aya makuru abantu benshi bavuga kuri aya makuru ni abantu bo hanze mu bihugu bya kure bavuga kuri cryptocurrencies, ariko hari igihe kizagera no mu gihugu cyacu abantu bakaba interested kuri ibi ngibi, mu gihe kizaza bizabaho bakareba cano nk'izi nk'iya Digital Wealth Rwanda, bagakurikira amakuru nk'aya bakavuga bati mbese kumbi habagaho umuntu uvuga ibintu nk'ibi abantu benshi ntibamumve? Nuko sasa ubushize muri video y'ubushize dari imfunguye ni video y'ubushize, iyi ni video y'ubushize. Hano tugeze nari ndimo kuvuga ngo dutegereje ko habaho retracement ya Bitcoin cyangwa se kongera kumanuka kwa Bitcoin. Rero ubu tuvugana nge namwe, ubu mbavugisha Bitcoin koko aho yari iri nibwo habonye igiciro cyayo, naho kiri uyu munsi urabibona ko habayeho iki ubumanuke. Habayeho ubumanuke. Bivuze ngo hari impamvu twari dutegereje ko ubwo bumanuke bubaho, kandi urabona yuko bwabayeho, ubwo hari impamvu yatumye tunabimenya yuko buzabaho. Niyo mpamvu ndimo kwibwirira abantu yaba Nyamasheke, Nyamagabe, Matimba, za Kirehe, za Huye, za Gatsibo, za ahantu hagiye hatandukanye no muri Kigali, umuntu ushaka kwigira ngo agire ubumenyi cyangwa se agire amakuru afatika ku bijyanye na cryptocurrency na crypto trading, namwifuriza yuko yatugana kuko njyewe nyiri Digital Wealth Rwanda mbarizwa ku gisimenti niho nkorera. Harimo bake batangiye kugenda baza, ariko n'abandi nagira ngo mumenye ko ibi bintu umuntu ashobora kubyiga akabimenya ukabigiraho amakuru noneho ukanaribona uburyo wabibyaza umusaruro. Kuko nujya kureba ku ruhando mpuzamahanga ku isi muri rusange, ibi bintu birimo biravugwa ku rugero ruri hejuru cyane, ku buryo nawe uramutse uri na mushyashya ushobora kwibaza uti kuki ibi bintu njyewe ntabimenye ku gihe. Ubwo ndabwira abashyashya cyane cyane, kubera ko ino cano urebye ntabwo ari iy'abantu basanzwe bazi industry. Oya, tubwira cyane cyane abantu basanzwe batayizi kugira ngo nabo bagire ayo makuru. Kandi ibintu byose bisaba kwiyemeza buryo.
ibintu byose bisaba kwiyemeza. Niyo wagira mukabona hari uducharenge turimo, watwihanganira kuko natwe turimo, ni auto twaba twarabonye twaratwihanganiye kandi birushaho kugenda neza. Birushaho kugenda neza. So niba twarabivuga mu mwaka ushize n'ubu tukaba tukivuga ku bijyanye na crypto, nuko ibyo ari byo byose hari ikivamo. Umwe yakita gito, undi akavuga ko ntacyo bitwaye, ariko kirahari. Izo mbaraga nta muntu n'umwe ushobora kubona imbaraga zo kuvuga ku bintu bitagira ikintu na kimwe bimumariye. Bene uwo muntu ntabwo ndamubona. Kandi mu miterere ya muntu uzabirebe neza uzabibona. Ntabwo ushobora kugira imbaraga zo kuvuga ikintu mu kwa mbere k'umwaka utangiye ngo wongere ukivuge mu kwa 12. Icyo kintu nta kintu kikumariye. Nuko haba hari ikiva muko byagenda kuza. Rero nuvuga uti ngiye kuza ndiyemeje nyuma yo kumva aya makuru, byiyemeze ko kuze, hanyuma hariho kwiga. Byiba amasigara cyicaro. Uvuge ngo nzaza ariko nzaza ibe nza ikururutse. Ndumva iyo point aho bisobanutse. So Bitcoin rero irimo iramanuka, ariko kuma altcoin by'umwihariko hari ayo turimo kwibandaho, buri wese afite izo yibandaho. Kubera yuko altcoins ni nyinshi cyane, rero kugira ngo bitagucanga, cyane cyane nkatwe tuba turi no ku magurupe y'abandi bantu ba pro batanga amakuru agiye atandukanye, ntabwo kugira ngo bidacanga umuntu ugira focus ukavuga uti ngewe ngiye kwibanda kuri izi, sibyo, arizo njya nkurikirana umunsi ku wundi uko bimeze. Urabona ko ngiye nabaye nkoze liste y'izo nkurikirana amakuru yazo hirya no hino, nkamenya ibirimo kuzivugwaho umunsi ku wundi kugira ngo ndebe icyo nabikoraho. Muri crypto harimo uburyo bwinshi bwo kungukiramo, ntabwo ari ukugura ukabika gusa, ntabwo ari ugutradinga buri munsi gusa, oya, harimo ubundi buryo bwo kungukiramo. Nk'iyi ngiyi, iyi ni Sui, urabona yuko turebeye mu isaha imwe mu by'ukuri iyi crypto irimo irazamuka mu buryo bukomeye. Hanyuma ba bantu bashyashya bakenera kumvugisha, mwarabibonye yuko muri description harimo nimero ya ni WhatsApp, ntabwo ari uguhamagara, harimo nimero ya WhatsApp. Urumva rero ni WhatsApp, tukandikirana kuri WhatsApp biroroshye, tugapanga uburyo bwo gutangira kwiyigira namwe mukagira amakuru kuri ibi ngibi. So isui rero ni hano ni muri time frame y'isaha imwe, birimo biragaragara ko izamutse ku rugero rushimishije cyane, ariko ntabwo ari aha ngaha birangiriye kuko ubu buzamuke burakomeje. So hari uwayiguze ikiri hasi, ariko ntekereza yuko ashobora kongera akabaho retracement ku buryo umuntu ashobora kongera kwinjira akagira uko yigura. Ariko icyo nagira ngo mbwire wenda ku bantu batakuza kwigira ko hari hari uburyo nabonye ku masoko, kuri exchanges ku masoko, ushobora ubwo buryo ushobora kubukoresha ngo nzababwira n'amasoko ayo ari yo, ariko ubwo ndavuga bazaba baje kwiga nyine turi kumwe, bazabimbaza icyo kibazo ati rya soko watubwiye umuntu ashobora kugira uburyo akoreraho akagira uko yunguka aticururije ubwe ni irihe bigenda bite. Icyo kintu muzibuke mu kimbaza. Hari uburyo nabonye ku isoko rimwe runaka ushobora gukoresha igishoro cyawe, noneho hakagira uburyo ucururizwa n'inyungu ukajya uyibona ku buryo mu cyumweru runaka, hari mu cyumweru kimwe hari inyungu ushobora kubona bitewe n'ingano y'igishoro cyawe, ariko ukuntu kingana ukaba wabona inyungu runaka. Urumva ko nko ku bantu bari mu kandi kazi mu by'ukuri, urumva ko ubwo buryo bwabafasha kugira percentage runaka wunguka ku gishoro cyawe, niyo yaba atari nini, ariko ukayunguka ukabibona yuko hari inyungu ya Japan igihombo, kandi iyo nyungu ikaba yabikurika bikorewe ku isoko, ibyo bita centralized exchanges, isoko ryizewe. Apana kuvuga ngo wenda na amafaranga ngo washyira muri platform ahantu, oya, ku isoko nyasoko nk'uko mwumva aya masoko akomeye dukunze kuvuga, za Binance, za Coinbase, za Bitget n'andi masoko agiye atandukanye. Ikindi nzabereka nimuza kwiga ni uburyo ushobora kubikamo crypto zawe. Urumva bijya bitubaho. Wenda reka mbanze mbereke n'indi, hari n'indi crypto hano, iyi crypto nayo murabona ko yazamutse bikabije, ariko yitwa XRP cyangwa se Ripple, ariko ubu buzamuke ndimo kuvuga ntabwo mu by'ukuri bwarabaye pe, abantu baranungutse cyane, ariko ntabwo ari aha birangiriye, donc birakomeza.
burakomeza kuko iyi crypto yitwa Ripo cyangwa se XRP ntizatangaze benshi mu mwumva igihe runaka irimo kuvunja amadolari ijana. So kuri liste izo nkurikirana murabona yuko iriho. Nari ngiye kubabwira rero hari ahandi hantu nabonye, hari ukundi kuntu nabonye umuntu ashobora kubikamo crypto ze. Urabona nkatwe wenda nkange wumva ntabwo njyewe ndi umusore urumva mba narafashe inshingano z'urugo, urumva hari responsibilities umuntu aba afite zitari nkeya zituma umuntu akenera amafaranga bya hato na hato n'ibindi bintu bikenera amafaranga, ku buryo ushobora gushiduka mu by'ukuri hari amafaranga crypto wari waraguze runaka ukumva ushatse kuvunjaho nkeya kubera ko cyane cyane ko zanazamutse kugira ngo ugire ikibazo ujya gukemura. Ariko naje kugira amahirwe mbona aha ukundi kuntu, noneho ku masoko ukundi kuntu umuntu ashobora kubigenza, crypto nkazishyiraho ku buryo umuntu ahuye n'ikibazo agasumbirizwa agahura n'ikibazo agashaka kujya kuzivunja bidakunda. Ndabizi ko icyo kintu nagiye mpura nacyo, hari n'abandi bahuye nacyo, ukabona wagiye mu nyungu ukavuga uti se 300 yanjye ko yabaye 600 cyangwa se yabaye 75 waba mfashe nko 200 asigazamo yo nsigajemo kandi burura kandi bw'ubungu bigiye gushyuha mu gihe kiri imbere. So nabonye rero uburyo umuntu ashobora kubigenza za crypto, noneho wajya kuzibikuza ibikunde ahubwo zikazabikurika mu gihe wagennye. Ubwo iyi message irareba aba crypto holders by'umwihariko. Ibyo bintu bari iby'umumaro cyane, bari iby'umumaro cyane, kandi turashimira n'abantu batweretse ko bakunda Digital Wealth Rwanda kubera amakuru ahaca. Abo bantu turabashimiye rwose, kandi mukomeze mu rero umwete mukoreshe ya ku bandi bantu bataza aya makuru ya crypto, ariko mubyumve abashyashya mubyumve ibi bintu bifite icyo bimariye ababirimo. Niyo wakita gitoya ariko kirahari uko byagenda kose. So ni karibu rero, karibu cyane, kanda kuri like na subscribe ukoreshe ya ku bantu ubona byafasha, hanyuma duhana amakuru fashanye gutezanya imbere. Imana ibahe umugisha. Turi kumwe cyane. Sorry niba hari akantu k'urusaku kajemo, mukihanganira ariko